بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد حديث ذكرك جو مجتبون حديث بن يابير المناني مجتب رياض الصالحين وشاء الإمام النووي رحمه الله إمان مجرد رحمه تكبتر ممرجان ويجيش كيها يقول المؤلف رحمه الله ومغان دي وإمام إمان مجرد وعن أنس رضي الله عنه قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمه رضي الله عنها: وا كرب ابتاه؟ فقال: ليس على ابيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا ابتاه. اجاب رب دعاه: يا ابتاه. جنه الفردوس مأواها يا ابتها الى جبريل ننعى فلما دفن قالت فاطمه رضي الله عنها اطابت انفسكم ان تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب رواه البخاري

fatima radia allahu anha yitegereje ukuntu isa rwayarembye aranieavuga ati wakarba abatahi nkouvugaumeewe nabiweaintuma yimana saa ihi wasallam irangije iramusubiza iti laisa ala abika karbun baada alyoum ati nyuma y'uyu munsi ho uw muraso ntazongera kumerewa nabi farama amata intwe y'imana asa n'aho ari iyo wasilamu imaze gupfa ko fatima yahise avuga ati ya abataha ajya ya barabandaha yahise avuga ati yewe dawe nyagasani yakiriwe ubusabe bwawe ubusabe avuga ni ubuhe ni ya magambo bavuganya mbere y'uko apfa ubwo yamwitegereje ari kubabara cyane arembye amerewe nabi arambwira ati yewe dawe ndabibona umeze nabi data umerewe nabi ndabibona papa nutuma arambwira ati humura nyuma y'uyu munsi nta kuzongera kumererwa nabi kubaho nutuma isora aho hantu ibusani ntabwo ariho kuba yaramaze gupfa fapimaga akavuga ati nyagasani yewe dawe yakiriwe ubusayi bwawe ni nko kuvuga ati ati koko ibyo wavuze kutazongera kubabara nyuma y'uyu twariho w'ejo birabaye dore uvuye ku isura agiye حنيما يعني فاطمة رضي الله عنها مكوغين وإيمانكم يزوجت يا أبتاه جنة الفردوس مأواه أتي وداوي يجرر يا فردوس داتا يجرر يا فردوس نبقى وطوره فاطمة رضي الله عنها يزوجت يا أبتاه إلى جبريل ننعاه akomeza avuga ati data urupfu rwawe turubikiye gibirili niba turubikingwa rumenye jibril mureka wa Allah akaba umwarimu wa mutume akaba inshuti ya mutumye fanama mwari bamaze guhambira inyuma y'imana bamaze gushyingura inyuma y'imana asa na allaha wa ariho salama bamaze gushyingura inyuma y'imana asa na allaha فاطمة رفز وأطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب الله أكبر نقول تمت ما يعني نقول تمت ما يعني تاكا كونوا يا الله الله أكبر الله tugiye kuvuga ku rupfu rw'inkoyimana ntabwo twabivamo abayisilamu biraremereye cyane ariko icyo nshakamo icyo nshakamo ni ukuba mutumeso n'amahoro ari busane yarabashije kwihangana ni ukuba mutumeso n'amahoro ari busane yarashoboye kwihangana mu burwayi bwe mu minsi ya nyuma umukobwa wari kumureba afite inkwiwe cyane ati yewe dawe wakaraba abadaha urababaye urahangayitse ndabibona ariko mitomewe ijambo yasubije ati nyuma y'uyu munsi humura iso ntabwo azongera kumererwa nabi kwihangana mitome yari afite mu burwayi bwari bumuzengereje ku buryo tubwirwa ko mwabagabaga yavaga ibyuya byinshi fatima umukobwa we yaraduye amabara anaha akamuhanaguza igitambaro akongera akagishyira mu mazi akonje akongera akamutwikira ku mutwe kugira ngo ubushyuhe bugabanuke yari yarafite ku mutwe allaha akabara ariko mutume tega amatwi wumva amagambo yasubije fatima ari kumubwira ati uri kubabara dawe papa uri kubabara mutume atihumura nyuma y'uyu munsi ntakongera kubabara allaha akabara turi mu muryango wa soboru umuryango wigisha kwihangana nibi ibi ubwa byari bikwiye kubisomba kuri twebwe isilamu kwihanganira ibigeragezo bya Allah kwihanganira uburwayi wowe ubabaye wowe urwaye uri kubabara iyi ni intumwa y'imana wumva ukuntu ya uburwayi yapfiriyemo uburyo yababaraga nk'aho akabara na salo salamu nta na wa na wa na salo na wa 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 na wa